yo ubu tugiye mu kiganiro tugiye kubahereza ku ndirimbo nshyashya turabakunda cyane murakaza neza ku Isango. One, two, three, here we go. Hey, put your hands up, put your hands up. Nibwo bushobozi igihe kizababwira, igihe kizababwira, alright, igihe kizababwira. It's not a brand new one because the brand new one is featuring Safi Madiba. Yeah. Yitwa Power. Nibwo bushobozi urabufite se? Ngiye mfite ubushobozi ubungubu Kweli. kandi narababwiye ati igihe kizababwira. Nzakina tennis na president maze gukabya inzozi yo asa nkora mu kiganza n'ifoto itazigera isibangana ku mutima n'isefe yanjye itazigera yibagirana n'ibikorwa nakoze izina nagize wallahi igihe kizababwira Yawa nibwo bushobozi. Mumbabare munyumve gato ubundi tekereza nta juru nta kuzimu kubaho twese tuba tunganya ubushobozi yego ako naravuze ibi bintu ntabwo byashoboka nitwaba tukiri ku isi metamo yoga niba tutakiri ku isi sinzi niba nawe ibyo mvuga ari kubyumva niba nireba mu ndorerwamo nkabona nasanzwe nawe ukaba wireba mu ndorerwamo ukabona udasanzwe wallahi nukuri kw'Imana igihe kizakubwira n'igihe nta kindi hari abantu bireba mu ndorerwamo akabona araciriritse hari n'uwireba akabona adasanzwe indorerwamo y'ibihe hari igihe ubona ahantu wari uri ariho ukiri ubu ubona uri mubi rero njye ntabwo njya nibona ndi mubi Power nibwo bushobozi. None se Karfa wowe Power washakaga kuvuga ko ni ugusobanura direct mu kinyarwanda cyangwa Power itandukanye n'ubushobozi we nkuko wavuga ngo urumva amafaranga nibwo bwiza Power uvuga ko amagambo biratandukanye uretse umve Power nibwo bushobozi iyo nza kubaho mbufite nari gukora byinshi Power ni sawa nibwo bushobozi ibikorwa n'izina nibwo bushobozi iyo Power ntayo ufite udafite izina udafite Power uri gukora byinshi ubushobozi bwo n'ibindi bintu njye nari nzi ko ubushobozi urimo kuvuga ariyo Power nyine Power no I mean duhinduye mu kinyarwanda reka mbivuga tubyoroshye uhinduye mu kinyarwanda Power bivuga imbaraga nibwo bushobozi ni ibintu bibiri bitandukanye ariko byungikanye no icyo ushaka kuvuga artistically ubushobozi ubanza kugira imbaraga artistically icyo urimo kuvuga mu buhanzi njye ndimo ndacyumva icyo urimo kuvuga mu buhanzi cyo kuvuga ngo Power nyine nibwo bushobozi kuvuga ufite Power ntabwo ariko njye mba nabishyize mu buhanzi ahubwo mba nabikoreye abantu banjye niba uri umukarani ukabona yuko ushobora kuba washinga iduka ryawe nawe ukaba wabara amafaranga ari kwinjira ukazagera ku nzozi zawe barabibonye kera ntabwo ari ibintu bisa n'ugerageza kudusobanurira ku giti cyawe icyo wita Power ni iki mu magambo yawe natangiye mbekinga nicaye muri bisi niba nkubeshya Imana yo mu ijuru impane ngewe niba ibi bintu mvuze abahanzi bari muri Goma icyo gihe njye nari umu backup singer niba mbeshya Imana yo mu ijuru impane ngewe icyo gihe hari ukuntu yumvamo imbaraga ndababwirana Imana umwaka utahangiye muzamenya ngewe nanjye uyu munsi ndi kubekinga ariko hari igihe nanjye nzaba mfite umuntu mbekinga ariko si ngombwa ko nanjye nari kugira umuntu mbekinga ahubwo nzaba mpanganye n'abantu bari bari kuri top nako na bekingaga si ntibyabaye mama rero none ubu ngubu ari mu ndirimbo bita ibaruwa naririmbye ngo izina ryanjye nsaba Imana nibura rizabe rirerire nk'umunara w'i Babeli aswe tujye tureka gucalenginga umuntu cyangwa se wenda kugira ngo abantu bumve ibintu uko babishaka byose ni amasengesho nasabye Imana ntabwo ariko ibintu bigiye kuba uko mbishaka ese ubundi kuki umuziki wacu w'u Rwanda utasumba umunara w'i Babeli
kandi ubona se byakunda ese ntidufite abahanga ryari bizaba ryari igihe kizababwira icyo gihe gishobora bibaye ari gutegereza kugeza igihe bitabereye mbabarira ndakwemera urabizi ariko bibaye ari igihe bitabereye nyine nibyo ndi kuvuga ngo icyo gihe gishobora kuzaba igihe gutegereza n'igihe byose ibintu byose burya ni ibihe na Bible barakubwira ati buri kintu n'igihe cyacyo so ubwo igihe nikigera buri kintu kizaba mu gihe cyacyo icyo gihe kigeze Kalifani atagikora umuziki ntabwo ari ngombwa irega ngewe ntabwo ari ngombwa ngewe ariko nakifuje ko nibura nanjye nzaba umwe mu bazamanika ibendera ry'umuziki nyarwanda ariko nibitanakunda Philpita uzahambera nibura uzavuga ati Kalifani burya za nzozi yari afite zabaye impamo yarabyifuje kenshi nubwo atabikoze ariko hari ababigezeho hari n'igihe n'uzaba yaje ari buhindura ibintu nanjye nzaba ndi mu bamufashe icyo gihe ningira ubushobozi okay reka dutegereze nubwo utansobanuriye wowe icyo wita power muri sosiyete buriya hari ijambo ngemba nshaka kumva umuntu ufite imbaraga muri sosiyete nuba ameze gute usa n'udusobanurira mu magambo umuntu ufite imbaraga ntabwo uri bunkureyo ntarabyumva we need to have a common understanding on this one tugomba kugira imyumvire imwe kuri iki kintu umuntu ufite imbaraga ufite power muri sosiyete numeze gute kuri wowe nta muntu urumva aba afite ijambo kandi aba afite n'uburyo yakoramo ibintu akabishyira mu murongo uvuga ngo mu gihe uri muri sosiyete ufite imbaraga ufite ibintu ushaka gukora ufite imbaraga ibirenga izihe zo guterura ibyuma zo kurwana n'abantu imbaraga z'ubwonko ziruta imbaraga zo mu maboko nibyo nshaka gusobanura neza ko hari abajene bicaye hano hanze bashobora kuba barakumvisha urimo kuririmba ngo power nibwo bushobozi agahita avuga ati uri umuntu ufite amafaranga aba afite power biba byarangiye ati sha nanjye no gukorera amamiliyoni aho nayakura hose Che Guevara ntabwo yari umuntu wakoreraga amafaranga yari umuntu wakoreraga freedom ku buryo buri kiremwa muntu kigira freedom erega ntabwo abantu bumva yuko imbaraga ari amafaranga oya nicyo nshaka kubaza imbaraga rero nizi ubwonko butekereza fresh Philpita uri mu muziki ufite imbaraga ubaka kanya hindura umuziki bibi bindi bintu ni example ngwaye nunchallenging mbabali gusa icyo mfite imbaraga tumbabarire nunchallenge nje nambara ama headphone y'icyatsi nkabugeze ibintu bigenze bite ibintu nakora kugira ngo basimindure umuziki kugira ngo ibyo mwifuza bibe mukino umuziki nyarwanda ibyo ariko birahari buretse kuruta umunyamahanga aswete god njya nambara ariko ekuteri z'icyatsi impamvu nambara iz'icyatsi njya mbibona akenshi mandi kumva ribuyu bape ntabwo ujya wumva amayobera nazo wumva ndi nk'inkuru uzi ko bakinnye amayobera umuntu umukobwa yifashe ku ibere none tugeze kuri fanga uretse yego ntabwo ndiho kubeshya nibyo Kalifani hari abantu batazi ngo Amavubi nguriba ngo niturajya muri kani abo nabeje bundi mubikutse ko Amavubi yagiye muri kani abana bize umupira bibuke ko n'Amavubi yagiye muri kani uziko Gatete Jimmy ejo narinde kureba match ya Rayon Sport na Etincelle Mambo yakubitanye umutwe n'umukinnyi runaka ameneka umutwe byambara bande ariko baro yarazaga nkabona wa mutwe niyo ari guteresha Mambo n'umukinnyi ufite winararibonye so narebaga Gatete Jimmy bamukubise umutwe niba ari akanyundo sinzi ibintu bakubise ku mutwe yambara bande abatsindisha umutwe urumva umuntu yari afite ishyaka ese ubundi reka mbabaze Gatete Jimmy ari ahantu zize umupira rero aba bantu bize umupira ntabwo ndi bubita abana kuko bamwe n'urungano rwanjye ba Eric Rutanga bo n'urungano rwanjye abo bana bize umupira cyangwa se abo bantu bize umupira bakeneye n'ishyaka bamenye ko ba Karekezi Olivier hari ahantu bagejeje Amavubi tubimenye
hanyuma n'abandi bazavuga ati nanjye ndashaka gutera ikirenge mu cya Gatete Jimmy. Niyo mpamvu navuze ni ese Gatete Jimmy ko yatsinze Abagande tukajya muri kani yego ese ubundi wallahi yo nanjye nza kuba ndi hari ahantu ari kumuha pase tugashyira Amavubi mu gikombe cy'isi n'abantu bumvira indirimbo nicyo kintu nari ngamije cyane. yego hari n'indirimbo zindi muzumva ndi kuvuga niyo nza kugira nako iyo nza kuba meze neza ntabwo nari gutuma wenda Henry ajya muri picnic nari kumusaba collabo iyo nayo ni indirimbo igiye kuzakurikira ariko yo ni hip hop full nifashishije undi muntu izaba ari njyewe ninde okay dukeneye rero uwo muntu ninde okay wowe ukiri mutoya ugifata kukubaza kuva igihe kinini twagiye dukorana interviews we tunaonekana sana kabisa kuwa mtu ambaye anapenda mapinduzi. Wewe unagaragara nk'umuntu tu wowe ushaka ibintu bihinduke uhindura ibintu revolution n'iki ushaka guhindura abantu ushaka kubereka icyo gukora ushaka kubwira ibintu bihinduke n'iki kubera icyo uteye gutyo niko nisanze none se wowe kubera iki nawe uteye gutyo no I mean wenda ne kuvuga ku cyo uteye gutyo kutera gutyo niko bisanzwe kubera iki ibyo bintu nyine ubushaka ko bihinduka ubuvuga gutyo ureba ibyo abantu bakora ubushaka ko bihinduka ni ukubera iki what is the spirit behind oya ntago mvuga ngo bihinduke automatically ahubwo twongereho niba Gatete Jimmy yarashyize Amavubi muri kani none tuyageze mu cy'isi abiki gihe hari ntabwo nahinduka ahubwo abantu batinya kongera ubona abahanzi bagenzi bawe cyangwa abakinnyi b'umupira w'amaguru cyangwa abanyarwanda hari icyo badakora kweri none se kuki twagarukiye muri kani none se niba Gatete Jimmy yaravuye muri kani duheruka muri kani ryari ushobora gusanga ariko ari bwo bushobozi dufite Gatete Jimmy ayongera aho yadufite ubushobozi ko mutabutwereka kandi bugaragarira mu bikorwa ko mutabutwereka wazafashe se umwanya ukanariza indirimbo bita Power ngewe ukamamagara ariyo turi bwanarize tukayanariza ariko twabikora uzamenye ngo ese Khalfan yanditse ntabwo nge ndi wa muntu wandika ngo ubuzima ngo burakomeye ibyo bintu abantu barabihaze philosophy ubungubu power na nubu ntabwo uransobanura ngo numve icyo wita imbaraga muri sosiyete byumve muri chorus byonyine ubwami uri kuvuga ngo nibwo bushobozi ukavuga ngo udafite iki n'iki udafite imbaraga ntiwagira ubushobozi ariko ufite imbaraga uba ufite reka duhere ku gitero tugende ijambo kurinde aho ndahumva iyo tuzakugira ubushobozi oya none se ntabwo uri bumbaze aho utumva hari n'abantu batumva ibyo nza kugira ubushobozi sinari gutuma Kadafa tuvamo ngo agende abantu babyumva mfite ijwi risaraye ni rya hip hop hari igihe umuntu aba atari kumva to yanjye kuko amenyereye to y'abandi nabo bamenyereye ko hari n'abandi bantu bafite ibitekerezo twagiye kugira ubushobozi nari kuwa pase Gatete agatsinda tugashyira Amavubi aho ngaho mu gikombe cy'isi iyo nza kugira ubushobozi nari guha pase Gatete Jimmy agatsinda tugashyira Amavubi mu gikombe cy'isi umwataka wabayeho mu Rwanda wakoze agahigo karenza akabandi ni Gatete Jimmy nakabaye ngewe ubundi yaba mfite ubushobozi nari umukinnyi ntabwo nari kuza ngo mpangane na Gatete Jimmy ahubwo nari kumuha pasi niba ntarungataka nka Gatete Jimmy nari kumuha pasi kumufasha gutsinda nyine none se urashaka kubwira ko iyo vesi yareba abakinnyi gusa cyangwa hari ukundi kuntu abanyarwanda bashobora guha ubushobozi umukinnyi akaba yabona pasi itsinda igitego tugashyira Amavubi mu gikombe cy'isi mbonye amahirwe urambajije reka nkubwire ubu kuri aka kanya niba twarashyize Amavubi muri kani twakarebye nk'aba legend tukabamanika muri stade tukajya twinjira tuba dore Gatete Jimmy n'umwana wese wakwinjira avuga ati mu by'ukuri niba bamanitse Gatete Jimmy nanjye bazamanika ifoto yanjye n'urugero urumvira iryo naryo ni ishyaka ni na ide ya mbere icyo cyo turacyumvikana guha agaciro abafite ibyo bakoze bikomeye kugira ngo n'abandi baharanire kuzi ko ngewe nibuka ikayi yari iriho Gatete Jimmy ntabwo byari byoroshye ese ubundi izo kayi zagiye ni uko Gatete Jimmy atacyubaswe cyangwa nuko zakoze zashyirwa ku isoko abanyarwanda ubundi Gatete Jimmy ari
ntabwo yapfuye yaritayarinze ntabwo niba yaritayarinze bya west kabisa ushobora gufata bariya bantu ukabagira abajyanama b'abakinnyi bifa akababwira ati twebwe twajyaga gukina bimeze gutya niba tuzana abafite skills zirutiza abagatete Jim oya uretse coach batoza mu makipe wazana undi mupapa akakubwira ngo buriya ngo siko papa wawe ugomba kukubwira ati twebwe twigaga tugenda n'ibirenge none wari kugutegera ariko tujye tuvugisha ukuri niba nagutegeye ntubifate nk'ibintu tuvugisha ukuri wenda papa wawe ntazwi mu mateka y'abakire bo mu Rwanda sibyo ntabwo ari n'abakire ariko ntabwo wakwifuza kuganira na Rubangura ngo akubwire inzira yabicishemo nubwo atari so before ya Rubangura abanza so mwaravuganye waranamubonye kuko wagize amahirwe yo kwicara nawe murakurana ubona katabicicamo none se Rubangura yaba papa atari papa ntabwo nshaka papa wawe ariko agukire ku mayanja akubwira ati peti dore bikorwa gutya uzaba Rubangura cyangwa ahubwo uzaba Philpit uzaba wowe ariko ubicishije ku buhanga bw'ababigezeho kuko njye sinakubwira Karufa ngo dore ni gutya babigenza ngo babe umunyamakuru urenze kandi ntaramubaye uri umudiji sinakubwira ngo ni gutya babigenza kugira ngo ube umudiji urenze kandi ntaramubaye bita Philpit w'umudiji DJ Philpit ashobora kuba yaratangiye agiye kudijya bamuca intege ariko agakurikira skills ahubwo umubyeyi yakubonye uri mu nzira ya nyayo akugira inama akakubwira ati biri ubireke kora gutya agira gutya ntabwo uzagenda ngo wegere ngo umupapa w'umudije umupapa kugira inama muri kategori zose twagiye sasa aho nanjye simumvishe uretse nzakina tennis na president nibyo kavuga bari gukomeza ibaze wale twashyize Amavubi mu gikombe cy'isi wale waba ufite ubushobozi bwo kubwira ati president papa wanjye mjomba excellent mbabarange bas nujije inzozi zawe nako zanjye yagushimira buryo umubyeyi hari n'igihe wari wabona umwana aciringana papa atageze ku nzozi ze ntago biba nanjye rero utagize akantu gashikora ntago mwakiri naciringana papa wanjye excellent Kagame president ni nayo mpamvu navuze ni niwe nshuti yanjye magara tennis na president maze kukabya inzozi asambora mu kiganza ifoto itazigera isibanga azankora mu kiganza ni ifoto itazigera isibangana ku mutima nyine sibaze wamaze kugera ku nzozi diplomate na Rafiki bafitanye ifoto na president urumva already iyo ni save byararangiye urumva bihagije tubagezeyo oya ni save ni of course ni save ariko se nyine urumva bihagije baragezeyo akumjo ntabwo save ari kuba ngo bageze no ari erega save ni save no kuba namamariza MTN nkanywera mu gikombe cya MTN nabyo nshatse nabyandika muri save ntafite ikintu kizima nandika ntafite ikindi kintu kirenzeho cyo kwandikaho nibyo nakwandikamo save yawe ibiri muri save byose ariko siko ari ibyo gitangaza wabwira umwana wawe utuntu tw'udushya ubundi utuntu tw'udushya ni save tudasanzwe twabayeho rero utuntu tw'udushya tudasanzwe twabayeho ushobora kubwira umwana wawe ukamubwira njyewe nasuzanyije na president wari unyoboye ku gihe cyanjye noneho nkubwire agashya ukamwereka ifoto nkubwire agashya karenza ko ariko njya ko nta gashya karenze reka nkubwire aka karenze noneho uvuze uti njyewe na perezida w'u Rwanda twajyanye mu nama y'abakuru b'ibihugu ku isi kubera indirimbo nari nakoze twicara ku ntebe imwe ntikaruta ko kwifotoza bari kwizo n'inzozi ndavuga ibyawe bari kuvuga ibyabaye kuri diplomate ariko abantu ntago bagezeyo icyo nakozaga bagezeyo ntago baharanira ikindi kirenze icyo ni cyiza of course cyaba president Kagame ukomeze ndamukunda cyane
dukomeze icyo nzi cyo urandusha narushwa urashaka kundusha kandi narushwa urashaka kundusha kandi narushwa ahubwo turi kuzuzanya twakomeje ni seve ya kitasigera gipakirana n'ibikorwa nakoze izina nagize walayi igihe kizababwira okay ese ubwo wageze ku nzozi zawe igihe kiravuga ngenda ndashaka kumva pawa ibikorwa n'izina nibwo bushobozi ibikorwa n'izina yego n'ibikorwa na nyirabyo ibikorwa n'izina birajyanirana kabisa kubona izina ridafite ibikorwa byo ni nk'ubusa kandi bose ribaho irya babuji hari ibyo yakoze kugira tumumenye ahubwo byanganaga n'izina yagize yagize izina rirenze rabuti ariko none si ubu ngo ni ritoya se ndavuze ngo ni ritoya cyangwa ni rinini igihe izina yagize n'ibikorwa yakoze birangana shyira ku meza nta kintu igihe kizababwira noneho maze kumva korasi y'indirimbo ndashaka kubaza ikibazo muri ubu buryo ni abahe bantu batatu mu rwanda ubona ko bafite pawa hari excellent hakaba hari umugabo bita Gatete Jimmy n'abanyonzi b'igare abanyonzi b'igare bari abatipe bose iriya timu iriya ferwaba niba ni ferwafa ni ferwasi bari abaniga bazamuye ibendera ariko nimvuga Gatete Jimmy ni amavubi muri rusange ni simbole burya buri kintu cyose kigira umurida mu muziki nyarwanda ni abahe bahanzi batatu bafite pawa umuntu wa mbere Intore Masamba Miss Jojo na Rafiki Kalifa afite indirimbo nshya kubera icyo abo ngabo none si ubwo ngubwo urababuranye se ntabwo ari ibyo nyine ufite impamvu zatumye ubivuga zitubwiye Miss Jojo niwe muntu wabimburiye abakobwa ba new generation gutinyuka bakaririmba hanyuma hagakurikiraho umuntu bita Rafiki ari mu bantu bazanye injyana ahita na coga pe ucyumva Rafiki uhita wumva coga ntabwo uriya mugabo yoroshye Intore Masamba ntabwo buri uriya mugabo asanzwe indirimbo yose nabyo si bibasha njyerega ntabwo njya mfana bigira no stop ariko iyo uziniye hari n'abantu nemerana ba Rugamba Spiriyane bari abona abafilozofi babayeho mu Rwanda dukomeze maze batatu mu bibindi byiza shu indirimbo nshya Kalifa na Safi kumiriza mu kiganza cyawe umeze nkawe yagenda n'akanamba kawamaye ubwiza bwawe bwandashe shaka ukuntu nakwegera nkavugana nawe yitwa Kalifani umwaka ushize kabisa last year ntabwo byari byoroshye wari umwaka wari uri muri Primus Guma Guma Superstar kabisa wageze ku nzozi zawe ibyo rero warabwiye abahanzi bari barimo babekingaga byarabaye umwaka ushize ariko wageranye na beef n'abantu batandukanye kabisa wowe kuri wowe beef mu muziki irafasha kweli beef inasaidia cyangwa wapi ubundi iyo David abuze Wizkid ntarabura ariko iyo bahari bose urababona ndatekereza ko ari ikintu abafana bo bita beef ariko atari beef kubwiza umuntu kurereka ntabwo byari ikibazo benshi bashobora kubana Philipita wenda tubarura umuhanzi ahubwo mani gerageza ubikore gutya ikibi nuko nabivugiraho ni ahubwo we akajya muri life private yawe ibyo yo vipri ushobora kumubwira ku ndirimbo yabura icyo agusubiza akakubwira ibyo mu rugo iwanyu imana ndakurusha ariko noneho njyewe mu kunanirwa ngahita nkubwira nigenda wowe wambarana nawe ngo ni wanyu wenda n'urugero uracyaba kwa papa na mama ngo barakugaburira ari ibi none se nkora ajya he
wenda mba ndi kumwe n'umukecuru rero uba ugomba kuva mu rugo wasanga ariko kuba iwanyu ari ukubafasha ahubwo bacumbikiye iwawe ese wata umuryango utameze neza reka nkubwize ukuri amafaranga ya mbere ubundi saba yari ayacu n'ay'ababyeyi rero aho urumva umuntu yaba yatandukiriye aho mba mfite uburenganzira bwo kuhita ngukurizaho ariko abo twabanye nabi mu mwaka wa 2018 mwese mbasabye imbabazi on air oya ariko ntukajya uba fake ni ukuri kw'Imana ntabwo ari kuba fake nigga imbabazi niba zikuvuye ku mutima it's nice uvuga uti yari beef itari ikwiye itariyo mbivuyemo mu mbabarire that's true aho ngo ngenda bishyikira ko most of the shows y'abantu bakunda kumva ibiganiro byanjye urumva Kalfa bakagira ngo ngende gushaka guteranya abahanzi ahubwo ngiye mbashaka ko biyunga impamvu inzira yonyine yo kwiyunga ni uko inzira yo gukiza igisebe ni ukugitoneka tutabivuzeho ufite rwo kuntera ngo mvuge ibyo ushaka bitakurimo ahubwo ushobora kuba umusemburo wo guhishura ibyo nabibitse nicyo rero abantu baba bavuze ibibarimo so ngicyo nshaka kuvuga kweri niba bikuri mu mutima wowe mbasabye imbabazi naranabisabye nasabye imbabazi kenshi kuko hari abantu barambwiraga ko twagukunda kugira ikinyabupfura witonda ibyo bintu bije gute ariko utekereza yuko abantu bagakwiye kugukundira ikindi kintu kitari umuziki wawe what do you think about that uretse nkubwize ukuri aho ngaho niba nakoze mistake nsaba imbabazi noneho kuki abanyarwanda bavuga ngo reka shaka ari agasore ngenda n'agakunda uriya muhanzi ni bogari kabisa ngo ari n'umwana mwiza ngo uzi ko ngo twumvishe ko atanywa n'inzoga mene wowe utekereza yuko abantu bagakwiye kugukundira ikindi kintu kitari umuziki niba uri umuhanzi reka nkubwize ukuri hari ukuntu umuntu aba ameze ku giti cye mu buzima busanzwe ariko nanone ese wanywa inzoga ukaryama mu muhanda ukavuga ngo ni inzoga ngo nari nanywe ngo ariko ngo ndoko ariko nabakubise hit oya ubundi disipurine n'umuziki cyangwa se na buri kintu cyose urimo birajyana buriya nari natandukiriye hariya nari nabaye undi muntu burya barakubwira ngo umuntu hari inyamaswa abana nayo mbi cyane hari inyamaswa indimo mbi cyane iyo nyamaswa uzi ariyo hari ukuntu abantu bashobora kubona nseka ejo agasanga noneho warakaye bimeze nabi ubona ukavuga ati ntabwo ari we ndi kubona rero inyamaswa y'umujinya yo irakavuna umuheto nanayiyamiye imbere yanyu y'amatwi yanyu rwose mu mbabarire biriya ntabwo hari imyaka ariko hari n'imyaka umuntu aba arimo yumva afite amashagaga byari igihe numvaga ubundi bajya bamaringi n'umuntu mu myaka yashize iyo uri muri 24 years kumanura ubundi wumva uri akagabo biriya byose ni uko numvaga ndi akagabo hari n'igihe ubwira papa wawe nabi cyangwa mama wawe nabi wibagiwe ko aribo bakubyaye hari na mistake nagiye nkora mvuga Meddy na The Ben nabi mvuga n'umuziki muri rusange nabi ariko mboneyeho gusaba imbabazi cyane cyane ko The Ben ni n'umuntu ujya ungira n'inama tujya ducatinga mfite nambaye mbasabye imbabazi ariko uvuze The Ben uranyibutsa mani tubireke mani kuri kuba project yako na The Ben kabisa hari project wagombaga gukora na The Ben urumva aho uziko wasanga ari umujinya wamutuye mani cyagiye muri interview urumva ibaza irushanwa riri butangire uri uvuge reba wenda nk'abana baje gutangira mu mwaka wa mbere primaire ukibareba ngo uyu ngo zabo wa mbere ngo uri wa kabiri uri wa gatatu ibi ari ikibazo urareka aho ukareba capacity hari igihe wenda ushobora gufata urareba umuntu usa neza akenshi umuntu mwibeshyaho usa neza hari igihe ugira ngo ari mature enough mu mutwe ariko atari mature enough mu mutwe kubera ko ubundi tureba ubwonko aho tureba appearance ahubwo iyo ufite ibitekerezo ugerageza no kuvuga ati ibitekerezo byanjye ndabivuga nsane kugira barebe ko bameze gute ako nafite ubushobozi bwo kuba ndi buse neza mfite ibitekerezo ntabwo uri bwange kumva ibitekerezo byanjye ahubwo byumve
mbona ubushobozi ubutaha ni ingaruka nsa nabi bizaba ari mu mutwe wanjye burya hari igihe umuntu agira ubumenyi ariko adafite ubwenge. what do you mean ko The Ben yarebye uko usanga kumva ibitekerezo byawe? Ntabwo ari The Ben turi kuvuga kuko niwe nari nkubajije yarakubajijeho wari ufite wagomba gukorana twari muri guma kandi The Ben ntiyari ari muri guma none si iyo proje byarangiye nari nashyushye mu mutwe we mbwira tu wisubiza ibindi byiriya byo gushyira mu mutwe wasabye imbabazi ibyo twanabyemeye turanakubabariye umusaza proje zaza bitarenze 2,100 izaza mu gihe nyihumeka na The Ben ahumeka iyo nakubwira ntibitarenze 2,100 ibaze ko ari njye umuntu wari mu underground The Ben yavuze ati uriya mupeti ni sawa ubwo rero urumva yuko hari igihe ari kuma kolabo mani muri video singaragare mani reka rero nanjye ngaragare neza ubanza umere neza ya fresh ubutaha tuzabikora neza. ni iki bita appearance ya fresh abwirwa benshi akumva bene yo akabanza amere neza akora beza abatuye when should we expect the video ya track yawe na Safi Madiba yitwa tuzigumanire tuyitegereze ryari? kwa kabiri bro kwa kabiri ubu mwatangiye kubikora nindurwikora tuzongera guhurira muri Sunday night umuzigo waje tayari ibintu ndi kubona babyita nk'iki mbabarire courage man ariko urabizi ko ngerageza no kuba nshyiramo suti ndabizi ni ibintu bya kwifecha kategori ya hip hop urayitwara se muri Salax Awards? nsubirezamo tumaci kategori ya nshyiramo tumaci gatoya cyane n'utuntu duto ngiye kugenda nkubwira ndabizi ko ntibikugore ariko mbabare ni gatoya indirimbo yanjye y'umwaka washize nshyiramo mfashe vuba so incredible 2014 ugeze aho nshyiramo indirimbo bita Love ndi kumwe na Marina gatoya Love uri kumwe na Marina akintu gatoya cyane utuntu dutoya ntabwo ndi kujya nkugora bitambara dushyiramo utwo tuntu zibaye zingaye ebyiri harimo mfashe vora na too much agiye kujyamo Love agiye kujyamo ari kumwe na Marina okay ngaho ntari ngiye nayo ndayifite vora nibanze biretse gato egeza muri chorus kugira ngo bibe gato twato kugira ngo babyumve neza egeza ndekera indirimbo biti baruwa ndayifite izo ndirimbo zose ndi kubabwira zifite baruwa yawe na zifite video izo ndirimbo zose okay nayo nyigushyiriremo igiye kuba iya kane ibaruwa ndi kumwe na Eve niye mana yanjye shitani ni umugome ikibi cya shitani unacunga akabona uri umukozi w'Imana akajya gutya akabwira ngo ko nshaka kukwifashisha mu birakase ni mubi mbabara mvuta utuntu ushaka kugwibiraka ni mubi nyanyumva ndyamye mwana ukora ibyo uzi bakakwita umusazi wanyura mu nzira wahisemo bakakwita umuyobe ntacyo wakora ngo wabuze kuvuga nubanze kuvugwa yahetse mu nda ya nyina intropeje y'ubuzima wiyibagize ibyahise mistake wakoze zijya zigukomeza inzira uciye buri ntambwe yose uteye igihe uvuye igihe ugiye jya usiga ikimenyetso gezaho reka tube turekeza mbabare ushyiremo pawa gatoya pawa gusa hari izindi nirengagije pawa yonyine pawa urumva hari ibindi bikorwa nagiye nirengagije n'izanduru nabo sibo reka dukomeze ngiyo nka mayawe twe tuyitanga ni abaturage noneho niba mwumva yuko nkwiriye awadi kuri bino bikorwa bitanu mumfashe mubitekerezeho gusa Karfa wakoze kuza meni mwakoze cyane ngo tuzasubira kandi bazanye namwe video mwandumiye Imana ibaha umugisha